Turabasuhuje abakunzi ba Musabyimana Jacques, tubifuriza amahoro y'Imana kugira ngo akomeze kubana nawe, wowe udukurikiye aho uherereye hose. Turagusuhuje, wumve ko tukwifurije amahoro y'Imana. Ni ukuri turabakunda, ni iby'agaciro kubana namwe, kubagira ni iby'agaciro. Ariko nanjye kubamo mfite ni iby'agaciro, kuko Uwiteka hari ibyo yatunyujijemo kugira ngo bijye bibagirira umumaro kandi natwe bitugirire umumaro. Tuguhaye ikaze rero wowe udukurikiye ari ubwa mbere, turifuza yuko twajya tubana mu bindi biganiro, ukanda subscribe, ukande like, ukande na comment kugira ngo dukomeze kubana. Uyu munsi rero, uyu munsi ni umunsi mwiza kuko twakuzaniye ikimera cyiza cyane, ikimera cyitwa inturusu, mu rwego rwo kwirukana ikintu cyitwa imbeba mu rugo. Imbeba ni mbi, ntabwo nzikunda, kuko hari igihe uba wiyicariye ukabona imbeba iratambutse, abantu barimo bararya baragira bate, kagatambuka urebye kakaba karagusebeje mu bantu rwose. Ni ukuri imbeba ni icyaremwe kitari cyiza, ni agasimba katari keza, ntabwo ngakunda kuko karasebya, burya gatera indwara, kabasha kuzana imbaragasa mu rugo, ntabwo imbeba ari nziza. Cyane cyane yuko akenshi imbeba zizanwa n'abadayimoni. Birakwiye rero yuko tuzirukana mu nzu zacu, tukazirukana. Kuki wakwishimira kuba mu nzu? Ndetse ndatekereza yuko aho nari nibeshye, nta muntu n'umwe wishimira kuba mu nzu irimo imbeba. Mwa bavandimwe mwe, mureke twirukane imbeba. Imbeba ni mbi, imbeba ni mbi, ngewe iyo nkarebye hari ukuntu kantera isesemi, niyo mpamvu dukwiye kuzirukana mu nzu zacu. Murambaza muti umuti ni uwuhe rero? Umuti ntawubazaniye. Aha ngaha kuri iyi channel ntacyo muzamburana, kereka icyo ndafite nicyo ntazabaha, ariko icyo mfite cyose nzakibaha kuko narabyiyemeje. Umuti tugiye kubaha rero, umuti uri mu giti cyitwa inturusu. Inturusu sinzi niba hari umuntu utayizi, ntuze kumbaza ngo ese ni iyihe nturusu, yaba maiden, yaba inturusu isanzwe, iyo uzabona hafi yose, iyo nturusu uzayifate uyizane muri uyu muti tugiye gukora, maze izagufasha kwirukana imbeba. Imana yashyize imbaraga mu kimera cyitwa inturusu, imbaraga zihambaye ku rwego utabasha kwiyumvisha. Rero njye nje kukubwira imiti igeze kuri ibiri yirukana imbeba mu nzu yawe, ntizizongere gukandagiramo. Umuti wa mbere uri ku gihingwa cyitwa inturusu. Inturusu ndakeka abantu bose iki cyatsi barakizi cyangwa se iki giti. Ntabwo naza gusobanura ngo inturusu ngo imeze gutya, ngo inturusu ngo imeze gutya, ahantu aho ariho hose mu Rwanda, aho ariho hose mu Burundi, aho ariho hose Uganda, aho ariho hose mu gihugu icyo ari cyo cyose, wagisangamo iki giti cyitwa inturusu. Cyakora gishobora kuba gitandukaniye ku mababi, nako ku mazina. Ni nayo mpamvu ngiye kubereka muri screen inturusu iyo ari yo, kugira ngo hatazagira uyibeshyaho, ariko ntekereza yuko umuntu wese ubasha kuba yumva ururimi rw'Ikinyarwanda inturusu yayimenya. Umuntu wese ubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda yabasha kumenya iki cyatsi, iki giti bita inturusu. Inturusu rero genda uyice, numara kuyica uyizane, ufate ibase, numara gufata ibase uyivugute. Kuvuguta ndakeka ari Ikinyarwanda abantu bose bazi. Uvugute ku buryo wumva yuko uvuguse, cyangwa se niba bikunaniye shyira mu isekuru usekure, usekure inoge ibone ku buryo ubona yuko unoze cyangwa se usekure. Nurangiza ugende ushake agacupa ugashyiremo amazi, nurangiza ugatobore. Numara kugatobora uzaba ubonye umwanya amazi ashobora kunyuramo. Ayo mazi azaba afite impumuro y'inturusu, ya nturusu nyine impumuro yayo uko iba ihumura izaba ipika nyine, azaba apika pe nk'inturusu. Nurangiza ayo mazi ugende uyafate uyatere muri plafond, uyatere mu kabati, uyatere mu myobo niba ihari, uyatere ahantu hose. Uzabikora, ntabwo uzabikora rimwe kuko imbeba nazo zizi ubwenge, iyo ubikoze rimwe ziraza ziragenda, ariko ejo zikagaruka iyo zisanze hongeye kugira impumuro nziza zirongera zikahatura. Ahubwo binkorere byibuze icyumweru, imbeba ntizongera kugaruka mu rugo iwawe. Niyongera kugaruka uzampamagare umbwire. Nzi neza yuko uzaba usezeye ku kibazo cyitwa imbeba. Icyo ni kimwe. Niba utari kuyibona hafi, hari ibintu twita, hari ibintu by'ibipine. Igipine ushobora kugitwika, wagitwika mu rugo rwawe, imbeba icyumva iyo mpumuro y'ibipine ikacaho ikagenda. Ariko cyane cyane koresha inturusu. Urakoze cyane rero, nguhaye umuti nta kiguzi nkwatse, genda ukoreshe.